Qu'est-ce que c'est ça? Miangono niho. Nasimawe. Miangono agiye ngo kutudayaringa ariko DAE. DAE ishobora kubiciriritse muri DAE zose zo kwisa. Ariko iki cyaje bakakibonara. Ntose mini. Cyahabaye happy birthday. Yandis. Yewe ni cake se. Cyahabaye happy birthday. Bobo. Turasangira naye ndamuce. Server. Server, telefone ndayifite. Enda bana imona kambo. Muri kunyumva? Smile. Smile. Smile you've got. Server, no ni semoya. Guys. Utano ari bona gutera. Sinabwiye ko nyako bavura. Ibiki se? Tuvuye no se binini. Amavunane se? Baruzuminge abantu bari mu rugo barahita bamenya wa gwane. No se binini. Ukona uri kubona ko ni bara ryabaye byabaye. Ni ibiki nyine? Ukona? Abahungu ngiye kubanywesha okrasha. Abakobwa n'aba mama muri mu rugo mvugire ngo aho. Okra ni iki se? Okra nayo muzi. Ni muti vura mu nda. Uri kumva MC? Noneho cyane cyane nawe. Kandi MC ugiye cyane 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 Oya, ni umuti. Nuko cyabizanye muri te muri de. Ndagira mu bimwe mu kire. Ndabizi neza ko umusarwa y'constipation. Ndabizi yabara. Ase pisco yakakanye ubu nta kuru pisco yaje. Ese pisco yabaziranye. Ariko bakubuza ngo Peter arwa ikipora arwaye. Fungura. Fungura kintu cyose. Fungura ne. Oya. Fungura gutyo. Tureke kandi uzanyiha kandi umusumwe. Arwe constipation right uki arabesha urakiri cyaza arikirira hano muri studio urabimena ndaguha cyaze muya ko ntariye sa sita ibintu sho reka buretse ngufashe oya humura ni ibiki se umuti bayita okra bayita gombo bayita ibintu byose ushaka ego reka turebe kuri telefone abantu batubwire ibyo ari byo ya telefone igiye soma soma banza usome okay mutubwire yesu mana we waya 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 fox gombo koko gombo Gombo koko gombo ni iki mumbwire rata ehe none se basi bafite amaraso make eh yongera amaraso eh yongera amaraso yongera ibintu byose sha mugiye kunywa gombo gombo ni iki ndakwemera cyane kandi wambaye neza okay mumbara mumbwire bino bintu muyango yazanye hari umuntu ubizi basi ni umuti manje nyine ukuntu bihumura wapi kabisa aje bantu somi wo gata rekere umbare kamaye mbasukire we hehe Chama Bruno ya constipation irakize. Ako turi kirakize se. Ndi kuvura abana banje mwabantu. Oya. Aka gahe mama. Yoko nuri kuva. Ya, narangiza cyuka iki gihe mama bonye iki kibazo gikomeye. Mama bonye urembye cyane cyane. Bo boss, gombo ni ibiki mana? Bakubwira aho ufite telefone. Mama bigiye kumanuka mu gombo iramwica kweli. Man, mama ugiye kutwica. Oya, ni umuti bari kukubeshya. Nsi ni ibiki mama? Ukangengeza ngo konje natose oya na constipation cyose cyose nibyo byakoze neza kurusha ibindi buretse akaba ari byo haba baba ariko se turiki kumeze gutyo Peter aremije urono ukuntu nzi gupima sha nabazana ibikombe byuzuye asemeye umva nkubwire ni kuri kw'Imana bino bintu ntabwo nabemo reka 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 ni biki se oh ni goje Bon appétit. Il est juste au Kibasi, il va dire qu'il est à l'homme. Il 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 est à l'homme. Gombo ukibaza cyaze nago njya nkumenyera muyaje bavure wivuye inyuma ndabavura pe ko rumbisha mwanga vuga ngabagore barayize muya urabemeje reka nkubwire muya urabemeje pe nange byarananiye bambwiye ko ari umuti ariko sinkubeshye nanyweho rimwe gusa reka ibi bintu nange ngiye kubaha kuva navuka sindabinywa sindana testing ariko Guys, kutuzanya ibintu utaza ukoza side hano abantu bagapfira shamuya urumwana mubi koko abagabo Gombo si mwiza bagore. Muya.
Nuka umwana mubi nubundi mu muco wa Kinyarwanda iyo ugiye guta gutanga icyo kunywa urabanza ugasomaho. Somba we. Mire neza gombo ni umuti ariko nge sinabinywa birarenduka gusa ni umuti w'abagore. Uvuri iki? Bana we twagiye we. Twatwite se. Chiki. Chama abretse. Let's go papa. Bada. Sesestisios. Cyole ubanze umva nibuziko. Twagiye MC twagiye mugire vuba. Ikibazo kisese menyishi ka. Hi Clema. No Cre ngo harya ngo byagenze bite. Tubiki. Twagiye fata. Guys, mumuranira umwanya. Bita gombo. Gombo zgomba kubiha. Crema gombo raise. Ah rien. Eh voilà. Iko fata. Iki kibazo kandi. Tubiki. Aba fiti bazo. Oyo ya. Sawa ngo sa fuxe atume. Enda twagiye. Ale. Icyo uzafata ku mazuru ngo tomere. Deye yanje niyo ndaba nkuvuye cyo munda ndaba nkuvuye stress. Ivura iki se? Ivura ibintu byinshi bitandukanye inkwa. None imaze iminsi ne guys. Sina na here nje twabona gusimiza. Wagira ngo ufate uri gukira bakarimi. No redustitios. Mwa muri kunyinisha guys mugire vuba amasaha yagiye. Mukanya ni the choice. Sina bani bari yane bakirimo bagomba kujya bimwe ruko sinaga ari byacu. Kazi mugotomere we mugotomere nsobana tu message twabantu. Buryohe. Abimwe gahita hebe. Gomba ngira gufasha gwa ibintu bigufashe. None reba sha imaze igihe uri umugome n'ukuri bababarira imaze igihe imaze 4 days guys kuva narya umwembe. Eh voilà. Hey muyango urabemeje rata byongera. Eh munwe sha mwongere. Twongere iki? Ndago bizirwa yagure. Ndaba kundi baze ko mbaza ni ibintu byongera sha inwa. MC ndagusabye fata ikirahure kiravuba. Mo muranyinisha. Byoza munda nta kibazo ariko birarenduka nibanwa ahubwo. Ego. Byoza munda. Nese muri kino turenduke munda. Munwe ahubwo muyango akoza umuti. Aha. Sha nibanwe pe. Nibanwe ejo waneye mu yego rat. Ubu turarekura marefu nituya kurekura. Umva. Eh, wewe kindaza. Kabisa uravuye nuko ari umuti w'abagore. Eh. Ntabwo ufite icyo kibazo. Ntabwo ufite icyo kibazo. Fata. Nizo mbuto muraziye Kenya zirimo. Inkwa. Yo yaragara. Tukisha mwareka mwe muranira mwe muranira umwanya guys. Fungu mazuru ugotomere kandi ni wirinde ko bifata. Kuko ari. Yo bihafashe. Oye. Tricky. Reka gukina nanjye. Uri kuri gushyira spa deep ku mwembe narwaye igifu. None ngenje no kubavura ndafite. Nabe ibintu byarugihaga mane kimwe. Oya we shiri wanje urabizi. Urugari rwose. Guys we are friends ariko ino niyo bita day. Hey bare dust we. Oya. Biri kuri duka. Ndiye nakubise inama imwe. Na namba wafashe. Nzi gotomera. Bra! Abumuna ayezu mutabana rwara nako. Enda nkwagira. Eh chiki. Guy. Ni ayina bintu wala. Ase ko nawe uri kubakorwa wewe wafashe kumva. Wari kumukorwa utashyo na kari. Oya munwe guys ngenda bwira ndahita ngenda mbibwire ba boss ko muzige mwanga ko dukina de. Oya guys. Ni umuntu kitangiye kwikaraga mu nda. Oya uyu ni umuti. Nuko ibintu bitangiye kuzamuka mu nda. MC ndagusabye. Oya wapi kabisa wapi. Ugotomeye. Oya njewe ndi ugotomeza ndashyira akari ni kanje ndabizi. Oya inwa none wowe ngira vuba. Cuka imbabarire. Rasi je. Ese ko era nkuremo bino. MC nufite ikibazo cya constipation. Afite ikibazo cy'inuzi. Ya bari tricky sufite ikibazo. Ugotomeye ibyo bisigaye. Tricky. Aha uri murazo. Oya none bego mu kwa dust we. Inwa imwe ibyo bisigaye ugotomera nawe. Ugotomera mugire vuba. Peter gira vuba. Paul. Cheers. Good
gahinda sinshaka no kubyumva gusa gutumira oya mwa nibisha None subu teko vanda yuko Yesu we mana yanyu aha abasore ronka bandabirukanye ikiganiro teko bakaba kigiye kujya gikorwa n'umukobwa umwe rukumbi muyango kubera ko abasore batagishoboye akazi aha yo mubinweye sinazongera gukurikira teko ati baranyweye sibye ko ngenda gakunda ni umuti baranywa shamana ya urabakosoye ako nge mumaze kubona ukuntu nge de yazanye guys na blague kabisa tricky kutamwa bite tricky sagiye shamu yango uri umwana mubiwe kanje ndu umwana mwiza nigeze hano muvuzi embeg uziko nange ntabinywa ariko shamu ya urabakomye pe cyaze urumwe kumubumbe none se gaze reka mbabwire bano bahunga ibintu bankoze murabyuka cyangwa mubyibuka tsetse namubyibagiwe sibyo so rero namubyibuka nge nanweye nariye crema nariye umwembe mubisi na spadipe sha none babimya nana makeup nsa nabi meze nabi abo bahungu bigeze kunchira inzara murabyibuka abo bahungu batumye umagara umugabo wanje bamvomeshesha amazi bankora ibintu byimankoreye icarubozo w'umumbona naragowe so kubaha amazi ari mu muti kuko nge nakoze research nagenda andika kuri Google nandika moyaji uri kubeshya uratwishe uratwishe muse mbabwire ntabwo tuzagaruka ngo ntabwo bazagaruka none sereka mbabaza nge nikoreye research nabajije n'umuganga ko urumva ntago naza ngo nice umuntu hano kuri bose babireba guys uyu ni umuti tricky ngwino banguka akanyabona buryo ni gufite ikibazo cya constipation ikibazo ngwino bimbwi sa fox ya byamwanze kunywa guys ino dia tuzayisubiramo aho kugira ngo ngiye ngo bino n'uburi nta kibazo cya constipation ufite nta kibazo kinuze ufite buryo ni ufite ibibazo no mva mbabwire ikintu tubyanzuye murahitamo kunywa bino bintu mubimare MC Ngwino guys na, I'm serious no utabona ndi kubivuga gutyo njye na nemwe ndangade ya mwampaye none se muya njye wabonye umugabo ubwo kwanwe ya magi mabisi ibi bintu bikunanije ese njye ngo okay noneho wallahi ndabirahiye kwizina ibi bintu ni mutabinywa ndahita nsezera ku isibo none se gombo ni yabo ni mutabinywa ndahita nsezera ku isibo gombo ni yabo I'm telling no MC si wowe papa wa kintu kiganiriro kwizina ry'Imana ihoraho ishobora byose ibintu n'utabinywa ndahita nsezera banze kubite close up mu yanga banze muri serieze mu buzima bwanje nago nyambeshya n'utanywa ibi bintu turacyafite igihe buretse MC fata glass yawe genda kimaze kabisa enda fata gombo yose ndayimaze uwo ni ushaka kunkura ku muganga si gombo oyazana turikirukane mu yanga mwikina nanje please kandi ibintu ndi kuvuga mseriyeze ndi seriyeze kurusha nuko mwawe nabitekereza noneho guys murabinywa uyu ni umuti uvura iki guys uvura amavunane na stress n'umunaniro bitwa gute se nta munaniro dufite gombo okra mubanze mujye kuri gugu fata guys ndabasabye nimunyirukanishe niba mwari mwarabigambira ubwo ndabimenye uyu munsi uranywa gombo tricky nese nyibaza gotomera ibyo ngibi byo tera basi it is what it is yose shirayo ako tricky tuzindi gabe tuno muyango wallahi tuzamugira kuno twamugira kujya kutwamugira just kuno twamugira rimusi nukuri I'm serious murangwa gombo gombo nago musi binivura ndi mbere isa giye gusaba yego Allah uzaduje rimwe kabiri gatatu turanywa yese ariko muya dea tuzazana uzayikora iyariyo yose guys nzayikora kuko ndi umuntu uri siyaheze ibintu nazanye ni mutakora kwimana ntabwo nari marama none ndi gushyira karimi gusa mbatwatsinze
MC Charlie. Gatatu Savage MC. Shababo, ni urufite ikintu kibazo. Urono hehe na constipation. Hehe na constipation. Hehe. Basong. Yababo we. Ubonye ingaruka zo kugira nabi. Eh, turazi. Kugira neza. Okay, nyuma yaha biragenda gute? Kabisa ndabavuye, ahubwo muranyishura amafaranga yanjye natakaje njya kugura. Tuvuye iki nyine? Amavunane, stress yo munaniro. Cyo koza gas kuri umuntu akazi nta kibazo. Oya. Ndore se niwe muna kwisonga. Nago byoza mu maraso nyine ndaba detoxinze hano mbakora ibintu byiza mana mugomba no kunshimira nje nago mwandakarira gutyo oya mwe reka mfunge igicuma cyanjye muzongera guys abantu mushaka ko ejo nzonyanga badiaringa muri he funga neza muzerange hano hari utu message ro twani nkasa ariko amasaha yagiye ndumva twanasoreza hangara Ngino kuyoba mwumva rwose ni ikibazo n'uko ahubwo harakabaho muyango mu mugurire you know nta byo tubona murarwara ndewe basize babona ni birutse murarwara ikanzu ushaka gahira eh baba bagize imana ya kanzu yayibona kuko yabana agiye kuri toilette akambaza waye de nziza n'ukuri good komereza ho man ngereka babwire tu ndabakosoye kuko nange ibi bintu nubwama cyo bita dollars nago byamanuka so ladies and gentlemen turashimira abantu mwese aho muri mwakurikiye ikiganiro takeover cy'uyu munsi aho abahungu bacu babiri beza cyane bari bari kunywa icyo bita umuti ugabanya stress uvura umunaniro detox nziza cyane so ndashimira abantu mwese mwadufashe kuri equipe technique thank you so much MC thank you so much the trick you know I love you guys ariko mu biryohe mu mushimo I don't know
Ego. So turabararika gukomeza gukurikira ibiganiro byose Isibo TV ba yabageneye urugero mu kanya mugiye gukurikira The Choice abantu mugiye kuva mu ngo zanyu namwe mushobora gushyira ku radio yanyu tufite ibiganiro byiza byiza Clément tubabwire ko kanya ari show ya Clément bafata ikubita Isibo Radar pundit Isibo Radar aho ngo niho baba bakwinjiza mu makaritse bakakwereka mirongo icyenda n'umunani n'ibice birindwi Isibo FM. So tune in ku bantu mugiye kuva mu rugo abakiri mu rugo don't miss the choice. Saa kumi n'imwe kuzageza zirabura ingahera. So turabakunda cyane reka dusubire ku munsi w'ejo aho tuzaba twatangiye saa munani. Oya nabitotsi shu. Ngamubwira abantu ngo babaye. Musezere abantu ngo turabakunda.